Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na si. Yesu ashimwe bene Data. Twongeye kunezerwa cyane kuko kuba mu nzu y'Imana. Mu by'ukuri mu nzu y'Imana haratunezeza kuko n'ahantu heza tuba tugomba kuba, kandi tukabyishimira kandi ntitukabirambirwe. Dawidi yaravuze ngo kuba mu nzu y'Imana umunsi umwe byamuberaga byiza cyane kuruta kuba hanze imyaka myinshi. Rero natwe mu nzu y'Imana hajya hatunezeza kubera ko haba hari ubwiza bw'Imana, turahungukira tuhabonera amahoro. Mwakoze kuza mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha. Ni ibintu byiza byo kwishimira kuko iyo duteye intambwe nk'uko tuza mu nzu y'Imana, Imana birayinezeza kuko ni Imana inyurwa kandi Imana inyuzwe, urabyumva. Ni Imana ihemba neza. Imana dusenga ni Imana ikomeye. Imana dukorera, Imana tuvugira, ni umubyeyi mwiza, ihemba neza. Rero tujye twitanga nk'uko tuze mu nzu yayo, dutanga imibiri yacu gutya tuze, birayinezeza. Rero Imana ibahe umugisha. Tugiye kumva ijambo ry'Imana mu minota mikeya, Imana ishaka kuvugana natwe. Ariko mbere yo gusoma message Imana yampaye, reka tubanze dusenga Imana. Mana, turagushima kuko uri mwiza. Turagushimira kurinda kwawe Mana, wabanye natwe iminsi yose itambutse. Twabonye ineza yawe, twabonye kurinda kwawe, twabonye gukora kwawe Mwami, natwe tubiguhereye icyubahiro. Wakoze rero kutuzana mu nzu yawe. Ntabwo watuzaniye ubusa, turabizi ko hari ushaka kutubwira kandi cyubaka ubugingo bwacu. Ijambo ryarewe rero Mwami waduteguriye, imitima yacu byakire neza. Reka turyumve tunezerewe kandi twumvire icyo Mana dusaba gukora, tugishobozwe na Mwuka Wera kugira ngo tubashe gukora ubushake bwawe. Urakoze rero, nangiye kuvuga ijambo nciye bugufi ntabaringe, ahubwo izina ryawe Yesu ryishyirwa hejuru. Ngaho vuga natwe twumve, kandi icyo bari gikomeje kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Ijambo ry'Imana rero tugiye gusoma, turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice ni cya 15. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 17. Dutega amatwi kuko harimo amagambo meza, amagambo yavuzwe n'Umwami wacu Yesu. Harimo inyigisho zisobanutse naho ubusobanuro butaba ngombwa, ariko iyo duteze amatwi neza ijambo ry'Imana uko ryanditse, uko ryahumetswe n'Imana, bituma dusobanukirwa kurushaho. Reka rero dusome muri Yohana igice cya 15. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo waranditse ngo Yesu acira abigishwa umugani w'umuzabibu n'amashami yawo. Ndi umuzabibu w'ukuri kandi Data ni nyirawo uwuhingira. Ishami ryose ryo muri njye ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. None mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye, mugume muri njye nanjye ngume muri mwe. Nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ukwaryo ritagumye mu muzabibu, ni nako namwe mutabibasha ni mutaguma muri njye. Ni njye muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri njye nanjye nkaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Umuntu utaguma muri njye azajugunywa hanze nk'ishami ryumye, maze bakayateranya bakajugunya umuriro agashya. Nimuguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ibyo ni byo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Uko Data yankunze niko nanjye nabakunze. Nuko rero mugume mu rukundo rwanjye.
nimwitondera amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye nkuko nanjye nitondeye amategeko ya data nkaguma mu rukundo rwe. Ibyo mbibabwiriye kugira ngo umunezero wanjye ube muri mwe kandi n'umunezero wanyu ube wuzuye. Ngira itegeko ryanjye mukundane nkuko nabakunze. Nta ufite urukundo rurutu rw'umuntu upfira inshuti ze. Muri inshuti zanjye nimukora ibyo bategeka sinkibita abagaragu kuko umugaragu atazi ibyo shebuja akora, ahubwo mbise inshuti kuko ibyo numvise kuri data byose nabibamenyesheje. Simwe mwantoranije ahubwo ni njye wabatoranije kandi mbashyiriraho kugira ngo mugende mwere imbuto, imbuto zanyu zigumeho kugira ngo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye akibahe. Ibyo bibategekeye kugira ngo mukundane. Namagambo meza no kuyumva ubwabyo ni byiza. Namagambo Yesu ubwe yivugiye ari kubwira abigishwa be. Abo twari kumwe ubushize murabyibuka ko twize ku mbuto z'umwuka. Imbuto tugomba kwera nk'abakijijwe, nk'abatoranijwe na Yesu. None ijambo ribaye nk'irigarutse kwera imbuto na none. Bivanga mu gihe cya none, Yesu arashaka ko twera imbuto zikwiriye abihannye. Aha rero Yesu ari gusobanura uburyo ki ari umuzabibu, natwe tukaba amashami. Ni ibintu bisobanutse. Ntabwo ishami ryakwera imbuto ritari ku muzabibu. Iyo rivuye ku muzabibu riruma, igikurikiraho riracanwa ngo rigashye. Ariko ishami riri ku giti, ishami riri ku muzabibu rigera imbuto. Kubera ko riba rifite nyine aho rishingiye, riba rifite aho rivoma ubuzima. Ni ukuvuga ngo tutari kuri Yesu nta buzima. Iyo twitandukanyije na Yesu, iyo tuvuye kuri Yesu nta buzima, ntabwo tubasha kwera imbuto, nta nubwo tuba turiho. Imana idusobanurire aha hantu. Rero kuba muri Yesu ni byiza. Kwimera muri Yesu ni byiza, kuguma muri Yesu ni byiza, bidushoboza kwera imbuto, bidushoboza kubaho. Turi muri Yesu turiho. Turi muri Yesu dufite ubuzima. Muri Yesu hari ubuzima. Atari muri Yesu nta buzima. Ntacyo twabasha gukora tutamufite nta na kimwe. Yesu rero ni byose kuri twe. Tumufite ntabwo twifuza undi murengezi. Yesu arahagije. Imana idufashe cyane. Yesu araduhagije. Yesu aratunejeje. Kuba muri we ni iby'agaciro gakomeye. Kuba muri we biduha ubuzima. Kuba muri we biduha kubaho. Yesu ni mwiza. Yesu ni mwiza tumukunde. Yesu ni mwiza tumukomereho. Kubera ko duha kubaho. Ni Yesu duha kubaho, ni Yesu duha ubuzima. Kubera ko yatanze ubuzima bwe kugira ngo twebwe turonke ubuzima. Yaratwitangiye apfa mu mwanya wacu kugira ngo twe tubeho. Rero muri Yesu turiho. Muri Yesu tugomba kubaho bene data. Muri Yesu ntihagire ikidukanga. Avuga ijambo rikomeye cyane ngo nimuguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, ngo musabe icyo mushaka cyose kandi muzagihabwa. Abantu baranezeza cyane. Ibyo dukeneye ni byinshi bene data. Ibyo dushaka birahari, tubihabwa rero muri Yesu. Iyo turi muri Yesu neza, tukaba muri we neza, tubasha gusaba bikemera tugahabwa. Aha ni ijambo ry'Imana rikavuga ngo murasaba ntimuhabwe kubera ko musaba nabi. Abantu basabana ibyaha, abantu bagasabana ubugome, abantu bagasaba batari muri Yesu, abantu bagasaba batera imbuto, abantu bagasaba bari ku ruhande y'ijambo ry'Imana, hanyuma barangiza nyine ntibahabwe, ntibasubizwe. Ugasanga umuntu aritotomba iminsi yo kubaho kwe kose ngo hari ibyo yasabye Imana ntiyabibona, ibyo yasabye Imana iramurengana. Oya, ntabwo Imana yaje igituringana, ntabwo itwirengagiza na gato. Hari condition.
ntitukazirengagize hari ibyo natwe tuba dusabwa dusabwa kuba muri Yesu by'ukuri dusabwa kwera imbuto zikwiriye abihannye dusabwa kurangwa n'urukundo yavuze amagambo akomeye cyane ati nimukundane bene data ndabaha itegeko rishya ryo gukundana rero kenshi dusaba tutagira urukundo tuzi neza ko hari abantu twanga kandi dushobora no kubabarira ariko tugahorana ibyifuzo by'urudaca n'ikibazo ikibazo kenshi na kenshi tujye tumenya aho ibintu bipfira niba usaba ukabona ibintu biri kwanga jya wisubiraho uvuga uti se aho sindi gusaba nabi Imana idufashe aravuga rero Yesu ati mbahaye itegeko rishya nimukundane ijambo ry'Imana rero ry'uyu munsi riratwibutsa nyine itegeko rishya twahawe ry'urukundo ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rusaba kuba muri Yesu by'ukuri ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rusaba gukurikiza amategeko y'Imana hano yabivuzemo Yesu mukurikiza amategeko nk'uko nawe yayakurikije ibyo data yamutegetse yarabikoze Imana idufashe cyane rero iri ni ijambo rikomeye ijambo ryo kuba muri Yesu by'ukuri ijambo ryo kuguma mu ijambo ry'Imana nyine by'ukuri tugakurikiza icyo rivuga kugira ngo tubashe kwera imbuto bantu kwera imbuto mu gihe cya none biranze bantu bari kuyoborwa n'amarangamutima yabo abandi n'abandi bakanga guhanwa burya nubona umuntu yihana ntuzamugaye ntuzanamutuke cyangwa se uvuge ngo ubundi kuki yari yahubuze cyangwa yakojeje uwo mutima umubwiye kwihana uva ku Mana umutima ujye kugira kwihana ugaca bugufu kwihana ntabwo kwihana kujya bisebetse uya igisebetse ahubwo no kugundira ibyaha ariko kwihana ni byiza Imana idusobanurira aho hantu rero ijambo ry'Imana ry'uyu munsi riradusaba kuba muri Yesu by'ukuri kuguma muri Yesu gusenga ubudasiba kurangwa n'urukundo guca bugufi kubabarira ibyo byose birakenewe kugira ngo tubashe kwera imbuto zikwiriye abihannye no kugira ngo tubashe gusaba kandi duhabwe nimuguma muri njye ijambo ryanjye rikaguma muri mwe umusaba icyo mushaka cyose muzagihabwa rero bene data iri ni ibanga Yesu aba yongeye kutumenera mu byifuzo byose dufite mu byo tuba duteganya mu gihe kizaza ibyo twifuza ko Yesu adukorera nawe hari ibyo adusaba nawe hari ibyo adusaba gukora kubera ko ntitukikunde ngo twumve ko Yesu yaduha ibyo dushaka byose twarize cyane amarira menshi Yesu uri umubyeyi uradukunda uratuzi uraduhi ariko twe yavuga akantu gato cyane ko gukora ugasanga turasa nk'aho bitatureba rero tugume muri Yesu nibyo byiza tumwimike mu mitima yacu nitumubangikanye uya Yesu arahagije arahagije Yesu arahagije tumufite ntabwo twifuza undi murengezi reka twigumire mu bwishingizi bwe akomeza turengere akomeze atubere maso akomeza duhaze ibyiza nkuko yabiduteguriye rero bene data Imana ibahe umugisha kubwo gutega amatwi ijambo ry'Imana reka Yesu aganze aganze mu mitima yacu Yesu ni umwami arashoboye ni umwami ugira neza ni umwami udukunda igihe cyose twifuriza ibyiza ni nayo mpamvu ari kutugira inama mu ijambo rye kugira ngo tutayoba Imana ibagirire neza reka dusenge Mwami Yesu turagushimye tugushimiye ijambo ryawe ryiza ritweretse kuri umuzabibu tukaba amashami icyo tugitekereze Mana tukugumeho kugira ngo tubashe kunesha ikibi tukugumeho Yesu kugira ngo tubashe kwera imbuto zikwiriye abihannye udushoboze twambike imbaraga mu gihe gisa nk'iki Mwami kugira ngo tukwikomezeho kandi nawe utubere ubuhungiro urakoze kubwira ijambo abaryumva Mwami ubahe umugisha abazaryumva nyuma nabo bazahabwa umugisha twese Mwami dukomeze tukugumeho twe kukubangikanya Yesu kubera ko tugufite ntabwo twifuza undi murengezi urakoze rero nkakomeza utubere maso byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yawe